nta kavuyo nta rusako noneho tukabisevinga kuri mashini ugahita wakira message igaragaza ko igihembo watsindiye kizamutse ugezeho message igaragaza igihembo watsindiye Aline imaze kugeraho urahita werekeza kuri ba agents bacu ba Airtel kigo bakanabikura no gukorera ubusanye ho mutuye bakubikurire igihembo watsindiye kuko witwaye neza kuri simukadi yawe urareba wakoresha umwanya w'ikungano kugurira imiti ukaduhamagara ukakira message igaragaza igihembo watsindiye wakoresha umwanya w'ikungano ke yewe ntabwo mbyumvise nimunsubiremo none tugutambuke amafaranga tutayapfusha ubusa tugutambuke amafaranga tutayapfusha ubusa ntabwo uri kumva oya ndimo ndumva ahubwo nimunsubiriremo ntabwo nabyumvaga neza mane tuhakararimo aracika none mwo kumva hari nabo turimo kumva neza mwo kumva iki nakubajije urakoresha umwanya uri kungana ufite kugurira iyo miti abo ngubu gurya ni nk'iminota 2 iminota 2 wahorangije kuguriraho miti kuri simukadi yawe yego nuranye n'umwajenti tubona neza ko rero iyi minota tugiye guhita tuyemeza kuri mashini mu gihe utabashije kuyubahiriza ngo warangije kuguriraho miti duhamagare wakira igihembo watsindiye tugutambukaho ukazongera guhamagarwa usobanura ibijyanye n'igihembo mu kwezi kwa 7/2022 bongeye gutunganya igenzura kuri twe neza kuri simukadi zabo none se ndohereza kuri iyi nimero yanyu urubucinga ngaho bakubwira nimero yawe kuri nimero yanyu inimero yanjye niba nimero atari yawe duhereze mwene yo tumusobanurire murakotoye muraho mwabatobozi mwe ese yirukanga buriya umuntu warokoze jenoside yakorewe abatutsi agapfa ahagaze abatutsi Imana kubera ko Imana yatugiriye icyizere gikomeye iravuga iti bariya baragiye ariko wowe urasigaye kugira ngo uzahagarare mu mwanya w'abantu benshi bagiye nukuvuga rero ko ntukwiye kubaho wipfoyanza ntukwiye kubaho oya hari inshingano ufite abandi badafite